kera. Ibyinshi muri mwebwe musigaye mwarigize nk'ibihararumbo, kuko abantu ba kera musigaye, twebwe twarigize nk'abasitari b'ibyamamare. Jay Polly nawe yarabivuze akijya muri Amerika. Yo man, iyo congo nayo itwika benshi, kandi benshi muri mwebwe muranyibazaho, musigaye mwarigize ibirara, kandi njyewe ntabwo ndi igihararumbo. Umusururu warantwaye kugira ngo njyewe menye ubwenge, wowe usigaye ukina amapiceta. Museke, museke, museke sha, museke, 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 tusagambe, tusagambe. Ibishyitsi turabyasa kandi tukabimena amaso byagenze neza, kandi duhita tubona n'amafaranga yo kunywera wa musururu. Umusururu wo muri iki gihe usigaye warabaye idolari. Benshi muri twebwe dusigaye tuwugura 300, kandi wajyaga ugura 200. Benshi muri mwebwe. Kuki mwebwe muri kugura 300 kandi twebwe twarahendukiwe, ibicuruzwa byabaye bikeya? Baradufashe tujye tubona umusororo. Benshi muri twebwe turawunywa kandi tugasagamba. Abasinzi nkanjye mujye mutugana, utubari twarafunzwe kandi dusigaye twarabaye. Ikigage cyakumariye iki? Uzi ikigage ikintu cyamariye se? Ikigage ikintu cyamariye, cyatumye nkundana n'umwanzi wanjye, kandi gituma nizera n'umwami Yesu. Ubu ngubu nsigaye nanjye mpimbarwa, nkumva buri wese twasagamba, tugasangira kuri litiro cyangwa se no ku icupa, kuko njyewe nk'ubu ngubu numva nta muntu twagirana amakimbirane. Usibye kuko ishoka. Ishoka yarananiye mwabana mu ishoka yarananiye, uretse kurwaza aho musururu we ntawe urwaza koko. Manda, ikigage ubu ngubu nicyo kigutunze? Ikigage muri iyi minsi, ikigage muri iyi minsi cyabaye nk'amazi yanjye, kuko amazi ya robine yo yarananiye. Muvandi, humura, nawe uzagera aho ujya kukigurira, nawe uzabyumva. Ubwo nawe nzagera nk'aho ugeze? Wowe aho ngeze ntabwo wahigeza, kuko uracyari umwana mutoya, wowe uracyakenewe. Ngenewe nande? Ku ishuri ukeneye kwiga amasomo yose ukamenya ngo Iyo timba so iguza. Good morning. Banza umwereke. Good morning. Uracyari umwana sha. Vapa. Iyo. Vapa. Iyi ngiyi twika nk'abantu ba kera, kuko ndi uwa kera. Ibyinshi muri mwebwe musigaye mwarigize nk'ibihararumbo, kuko abantu ba kera musigaye, twebwe twarigize nk'abasitari b'ibyamamare. Jay Polly nawe yarabivuze akijya muri Amerika. Yo man, iyo congo nayo itwika benshi, kandi benshi muri mwebwe muranyibazaho, musigaye mwarigize ibirara, kandi njyewe ntabwo ndi igihararumbo. Umusururu warantwaye kugira ngo njyewe menye ubwenge, wowe usigaye ukina amapiceta. Museke, museke, museke sha, museke, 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 tusagambe, tusagambe. Ibishyitsi, ibishyitsi. Ibishyitsi turabyasa kandi tukabimena amaso byagenze neza, kandi duhita tubona n'amafaranga yo kunywera wa musururu. Umusururu wo muri iki gihe usigaye warabaye idolari. Benshi muri twebwe dusigaye tuwugura 300, kandi wajyaga ugura 200. Benshi muri mwebwe. Kuki mwebwe muri kugura 300 kandi twebwe twarahendukiwe, ibicuruzwa byabaye bikeya? Mbasetsa nyine kugira ngo nibize. Baradufashe tujye tubona umusororo. Benshi muri twebwe turawunywa kandi tugasagamba. Abasinzi nkanjye mujye mutugana, utubari twarafunzwe kandi dusigaye twarabaye. Bayivana nawe usigaye warabaye nk'ikisirimu. Cyane ko nati Usigaye wambara budari kandi njyewe narabaye nk'icyamamare muri Mugina. Njyewe nsigaye narabaye nk'ikigoryi kandi kuko umusururu waranzonze. Niba natarize ariko mwebwe mwize mubamariwe iki? Abantu b'ibigoryi n'ubundi niko mubaho. Musigaye mwirirwa mubungera, musigaye mwarameze imisatsi ku mutwe kandi no ku mabyi. Ndi icyamamare, mwese bavuga ati yo mani hose baranzi. Nsigaye ngenda ndya kamera hose kandi kamera Akira, akira. Nsigaye ndya n'amafoto muri kamera nutamije arajyanye, ntabwo nibwongere guserebura. Mushyiremo 100 mwese, mwese mwinywere, zana kamwe twinywereho. Muragira ngo ababyeyi banyu bazaduke kandi twebwe dukanganwa na ribo, tujya n'imbere ya Kamanzi kandi twidegembya, kandi twebwe ntabwo dushaka kwidegembya imbere ya ribo. Njye mfite byinshi nakubwira wowe nk'umwana ukiri mutoya. Gana ishuri kuko natwe twarariganye tukiri kera, turakiri abana, nubwo ishoka yanatatse kandi nkaba narabaye.